Yes, inshuti bakunzi ba channel ab'Imana bera, nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza ishya n'ihirwe, amahoro y'Imana n'abane namwe. Ndabasuhuje rero, suhuje abakunzi ba channel ab'Imana bera cyangwa se Denezevari TV. Nk'uko mubibona rero, wa mwana muherutse kureba mu gihe gihise, muri kubona ko yagarutse, yongeye yabukereye rero. Kandi uyu munsi twakoze n'urugendo tujya n'iwabo, ngira ngo iriya nzu nk'uko muri kubibona ni iwabo. Hanyuma rero nyabuneka, inkunga zanyu zirakenewe bitewe n'impano ari bubereke izo arizo. Reka rero dutangire tumusuhuza. Yesu nashimwe. Ahimbaze. Umeze ute? Urakomeye? Meze neza. Zamura ijwi, umeze ute? Meze neza. Aha, wabwira abakunzi ba channel Denezevari uko witwa? Witwa? Nitwa Izabayo Felicita. Izabayo Felicita. Aha, hariya se ndi kubona ni kwande? Hariya ndi kureba ni kwande? Ni mu rugo. Hariya niho mu rugo kwa papa wawe na mama? Oh. Aha, Imana rero iguha umugisha. Mama se arahari? Mm. Okay, sawa. Hanyuma rero kugaruka kuri channel Denezevari se ntabwo bigutunguye? Ni ku bushake bwawe, nta ngufu zirimo? Mm. Oya, jya wikiriza nk'abana b'Imana. Kugaruka kuri channel ya Denezevari nta kibazo ufite, ntabwo bigutunguye, si ingufu bagushyizemo? Oya, ntacyo. Bwari ubushake bwawe, nawe wabishakaga? Eh. Okay. Mu gihe cyashize rero wabyinnye akadiho biratinda. Uyu munsi watuzaniye akahe gashya se? Jya ureba muri kamera. Uyu munsi watuzaniye akahe gashya? Nanone ni ukongera kubyinira abakunzi ba channel ab'Imana bera, cyangwa se ni ukubabwira ijambo ry'Imana, cyangwa se no kubasengera? Ni ugusenga no kuririmba. Okay, rero nk'uko uvuze ngo gusenga no kuririmba, ngaho tangira usengere abakunzi ba channel ab'Imana bera. Hajya iyo umuntu agiye gusenga bigenda gute? Yifata neza, kubaha Imana. Yifata neza, kubaha Imana. Ngaho rero bikore, hanyuma noneho usengere abakunzi ba channel ab'Imana bera. Nabonye baragukunze mu kiganiro cyashize, nagiye mbona rwose baragize bate, baragusharinze, barakureba, bagukunda ari benshi. Nabonye ufite abaviews 98, ndibaza 100 rirenda kugera. Hanyuma rero ngaho noneho ngaho tangira usengera abakunzi ba channel ab'Imana bera cyangwa se Denezevari, ubundi tuze tukubwira ikindi ukurikizaho. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, turagushimye. Turi kuri channel ab'Imana bera, ukomeze kubana nabo. Dore tugiye gukora videwo, uzabane nabo, ubahe imbaraga, bagire ububasha n'amatsiko yo kujya kureba iyo videwo kuri phone zabo. Kandi Uwiteka Mwami nyir'ijuru, ni wowe ushobora byose, turakwinginze ujye ubana natwe, ujye ubana natwe buri gihe. Ni weho papa, ni wowe mama, ni weho mutware ushobora byose. Mu izina rya Yesu, Uwiteka we, ujye ukomeza uturinde, ubane natwe, tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Amen. Watubwiye rero ngo uri Aline. Aline se ngaho rero tubwira, hajya niyo mazina watubwiye? Witwa? Izabayo. Izabayo, yes, urakoze cyane. Hanyuma Izabayo rero watuzaniye akahe gashya uyu munsi? Watubwiye ngo uje kuririmbira Imana ndetse no kubyinira abantu, siko bimeze? Ubutaha waratubwiye ngo wagiye ubyitoreza mu rusengero, ariko ujye ureba muri kamera n'abantu bakurebe nawe. Hanyuma waratubwiye ngo ku rusengero rwanyu niho bagiye bagutoza kubyina, niko bimeze? Yes, inshuti bakunzi ba channel ab'Imana bera cyangwa se Denezevari, mbibutsa gukanda subscribe niba uyu mwana mumukunze. Turaza kubaha nimero mwamukeneraho cyangwa se mwamuboneraho, ariko ubwo ziraba ari nimero za mama we cyangwa se papa we. Ufite ababyeyi bombi? Mama na papa? Okay, ndabona mama wawe hariya, ntangiye kumubona. Uriya niwe uhagaze hariya? Okay, sawa. Hanyuma rero Imana ishimwe. Rero reka tugire gute, reka dutangire gahunda. Mbibutsa gukanda subscribe abakunzi ba channel ab'Imana bera cyangwa se ba Denezevari. Ni impamvu tuvuga Denezevari cyangwa se ab'Imana bera, nurumva ni channel iri guhindura izina. Ubu izina ryayo ni Denezevari TV, ubyandika mu Kinyarwanda. So nkuko rero mubizi, Reka dusuhuze ababyeyi, dusuhuze abacorrespondants, dusuhuze abadiaspora, dusuhuze abaparrainage, dusuhuze abaterankunga. Reka dusuhuze abantu hirya no hino mugenda mufite iyi channel mu mifuka yanyu cyangwa muri za telefone zose zo ku isi. Waba uzi izina wayishakiraho, waba utarizi, reka tubasuhuze cyane. Reka dusuhuze abakunzi bacu bari muri Amerika bakadasohoka. Reka dusuhuze abari muri za Canada, abari muri Australia, abari mu Buholande, abari muri Arabia Saudite, abari muri za Omani. Mwese turabasuhuje, amahoro y'Imana n'abane namwe. So rero reka ndeke kubatindira cyane kuko ndi kubona rwose uyu yaje yabukereye. Noneho ndabona rwose yaje yabukereye. Yari ari ubwo rero tugiye kumuha umwanya agire gute, abe yatubyinira cyangwa se yabyinira Imana. Ngira ngo muri kumubona ari iwabo, ababyeyi be baba bimwemereye. Ese ababyeyi bawe baba bakwemereye kuza kuri YouTube channel? Yego. Baba babyemeye cyangwa ntabwo baba babyemeye? Baba babyemeye. Okay, sawa rero, ngaho karibu rero kutubwira, hanyuma gutangira gahunda. Ubwo tuguhaye umwanya, niba ari indirimbo ubanza kuririmba ndende, niba se ari amakorasi, tuguhaye umwanya, byose urabyemerewe kuko warangije kudusengera, Imana iguha umugisha. Twagiye rero. Tugiye gutangira turirimbe indirimbo. Yego, ntangira, nta kibazo. Hari umurwayi wari umaze igihe kirekire ari ku kidendezi cyitwa Betesida. Yesu ahageze aramubona, amukorera ibidasanzwe. Hari umurwayi wari umaze igihe kirekire ari ku kidendezi cyitwa Benesida. Yesu ahageze aramubona, amukorera ibidasanzwe. Tegereza imbaraga z'Imana ziraje, tegereza imirimo y'Imana iraje, tegereza gukora kw'Imana yewe kuraje, tegereza imirimo y'Imana iraje, tegereza imbaraga z'Imana ziraje, tegereza gukora kw'Imana yewe kuraje. Amena. Komeza, nta kibazo rwose. Ibyo wazaniye channel Denezevari ubitubwire byose, nta kibazo. Nusoza uratubwira, yego. Kankomeze. Uwo murwayi arafite icyizere cyo kuzakira. Abamubonye bose baratangaye, bibaza ikibaye. Uwo murwayi yarafite icyizere cyo kuzakira. Abamubonye bose baratangaye, bibaza ikibaye. Tegereza imbaraga z'Imana ziraje, tegereza imirimo y'Imana iraje, tegereza gukora kw'Imana yewe kuraje, kuraje. Amena, amena. So akomeje ababwira ati: "Tegereza imbaraga z'Imana, komeza gukora kw'Imana." Urumva uyu munsi yaje aje no kubahanurira mwebwe mwari mwihebye, mwebwe mwari murushye, mwebwe mwari muremerewe. Ni ukuri ari kubabwira ngo nimutegereze imbaraga z'Imana ndetse mutegereze gukora kw'Imana kuko kuraje. Yego, karibu rero no ku makorasi ndetse n'izindi ndirimbo ndende waba ufite, nta kibazo. Kandi unabyina, hari abantu bakubonye ubutaha ubyina rwose baranezerwa cyane, uranabasetsa cyane, bagiye baca mu bikari barabimbwira. Hanyuma rero kuraje, kaga kuraje bakubonyeho ukagumane. Umubyeyi Dorokasi yakoraga imirimo myiza, yafashaga imfubyi n'abapfakazi, akabadodera imyenda, akanabitaho. Umubyeyi Dorokasi. isi, yakoraga imirimo myiza, yafashaga imfubyi n'abapfakazi, akabadodera n'imyenda, akanabitaho. Umubyeyi, umubyeyi Dorokasi yakoraga imirimo myiza, yafashaga imfubyi n'abapfakazi, akabadodera n'imyenda, akanabitaho. Igihe cyaje kugera, Dorokasi arapfa, abo ya igihe cyaje kugera, Dorokasi arapfa, abo yadoderaga imyenda bararira, bararira, bararira cyane, bararira bati: "Imana yacu dufashe Dorokasi agaruke." Bati: "Imana yacu dufashe Dorokasi agaruke." Igihe cyaje kugera, Dorokasi arapfa, abo yadoderaga imyenda bararira, bararira cyane, bararira bati: "Imana yacu dufashe Dorokasi agaruke." Mena. Bati: "Imana yacu dufashe Dorokasi agaruke." Imirimo yacu izadu Nawe mugenzi wicika intege, wikiheba, komeza urugendo, kuko na Dorokasi yari yapfuye, Imana iratabara abona ubugingo. Nawe mugenzi wicika intege, wikiheba, komeza urugendo, kuko na Dorokasi yari yapfuye, Imana iratabara abona ubugingo. Imirimo yacu izaduherekeza, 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 imirimo yacu Izaduherekeza. imirimo yacu Izaduherekeza, imirimo yacu izaduherekeza. Amena, amena, amena. Hanyuma rero wakomeza noneho ugashaka ibintu byitwa amakorasi, noneho ukatubwira indirimbo yo twabyumvishe wayiririmbye nubwo yagiye ikugora, ariko noneho amakorasi n'akakadiho ko kunezeza Imana ntacyo nako wakanyuzaho, ntacyo bitwaye ku makorasi. Dore yataye kuri ibicumuro byanjye, njye nabaye umwe n'Imana. Dore yanyambitse ubwiza n'umunezero, oh, njye nabaye umwe n'Imana. Dore yataye kure, dore yataye kuri ibicumuro byanjye, njye nabaye umwe n'Imana. Dore yanyambitse ubwiza n'umunezero, oh, njye nabaye umwe n'Imana. Amena. Amariba nakama, amariba nakama, Yesu azatubera amazi yo kunywa. Kutafasha se nanjye ngo ngufashe. Amariba nakama, Amariba nakama, Yesu azatubera amazi yo kunywa. Ye, amariba nakama, amariba nakama, Yesu azatubera amazi yo kunywa. Ehe, amariba nakama, amariba nakama, Yesu azatubera amazi yo Ayi, Yesu azatubera amazi yo kunywa. Yesu azatubera amazi yo Ayi, turi ku mugongo w'Imana. Ku mugongo. Ayeye, turi ku mugongo w'Imana we. Ku mugongo. Haleluya, turi ku mugongo w'Imana. Ku mugongo. Ayi, turi ku mugongo w'Imana we. Ah, turi ku mugongo w'Imana. Yeye, turi ku mugongo w'Imana we. Ku mugongo. Ayi, Imana turebera aho, Imana iturebera aho tutareba Mana. Imana Turebera aho, Imana iturebera aho tutareba Mana we. Mana ujya undebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Nta ntambara ziba iwacu, mwene Dawidi yaratsinze. Nta ntambara ziba iwacu, mwene Dawidi yaratsinze. Nta ntambara ziba iwacu, mwene Dawidi aratsinze. Nta ntambara ziba iwacu, mwene Dawidi aratsinze. Mwene Dawidi yaratsinze. Mwene Dawidi yaratsinze. Ayi, tambira Imana wongere uyitambire, tambira Imana wongere uyitambire. Tamba. Baratamba we, aratamba we. Tamba. Tambira Imana yewe wa mukobwa we. Tamba. Tambira Imana wibuka aho yagukuye. Tamba. Tambira Imana dore uraberewe. Tamba. Aratamba we. Tamba. Aratamba we. Tamba. Aratamba we. Tamba. Aratamba we. Tamba. Yes, hari izindi kora sise waba uzi? Yes, urakoze cyane rero kubw'amakorasi uturirimbiye, ariko noneho channel Abimana Bera uyu munsi twifuje kubasura, twifuje no kubasuhuza, tukamenyana n'ababyeyi bawe, tukamenyana nabo, tukamenya niba se baba baguhaye uburenganzira bwo kuza kuri channel Abimana Bera cyangwa se Denezevari, kugira ngo n'ubutaha n'umuntu wese wakubona atavuga ati ese uriya ko mbona ari umwana, ese aba yagihawe uburenganzira n'abandi. Hanyuma rero ni karibu. Niba ntacyo bitwaye, hari ikindi ushaka kudukorera se kindi? Hari ikorasi usigaje? Ngaho yibyine turebe. Nabonye uyu munsi wazanye imbaraga nkeya, noneho sinzi. Ngaho rero, ngaho hadutwikire turore. Tambira Imana wongere uyitambire. Tamba. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba, aratamba we, tamba, aratamba we, aratamba we, aratamba we. Imana Satani yahure. Ah. Tamba we. Tamba. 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 Tambira Imana ibyo bibazo bishire. Yego sha. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba. Tambira Imana ubwo burwayi bukire. Tamba. Tamba we. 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 Tamba. Tambira Imana ko kuguru gukire. Yego. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba. Tamba we. Tamba. Tamba we. Ya, urakoze cyane, Imana y'amahoro iguha umugisha. Uyu munsi rero turashaka noneho utujyane utugeze kwande mu rugo. Hari icyo bigutwaye? Tugende rero. So bakunzi ba channel Abimana Bera, nk'uko mubibona rero ubwo turi gutera intambwe tugenda twerekeza aho. Yes, nk'uko mubibona nshuti bakunzi ba channel Abimana Bera, rero uyu munsi tugize gahunda yo gusura uyu mwana witwa Aline kubw'impano ziwe. So nk'uko mubibona rero muri kubona ko tugeze mu rugo iwabo, ndi kubona mama. Reka turebe, reka tugende hoje, tukomeze tugende tugereyo, hanyuma noneho. Mutubwire amakuru yanyu nuko mumerewe. Aha kuri uyu mudugudu hajya bahita ngo iki? Muraho neza mubyeyi? Amakuru kutajya imbere ngo utuyobore, kutajya imbere ngo utuyobore, kutajya imbere ngo utuyobore kweri. Hanyuma rero muraho neza yemwe abaha? Amakuru mumeze mutesi? Yesu nashimwe. Tugize umugisha rero wo kubonana na mama ari hajya watubwiye witwa Izabayo. Tugize umugisha rero wo kugera ahangaha kwa mama Izabayo. Amakuru yawe, ubuzima bwahase bumeze gute? Uri kubona buryoshye, bumeze neza? Njyewe nitwa Nduwimana Jean Claude, naringize umugisha wo kuza kureba, kubasura ahangaha, tukamenya ubuzima bwanyu uko buhagaze. Ndi kubona uyu ni musaza wese kwaba yikokoye, afite n'icyuma n'akagari. Ndiho ndamubona uriya wo mu nzu se we ko mbona agenda arunguruka. Hanyuma rero amakuru yawe, utuye mu kahe kagari, uwuhe mudugudu ndetse n'umurenge? Umudugudu wa Nyagasozi, akagari ka Karuruma, umurenge wa Gatsata. Murenge wa Gasyata. Uyu mwana wawe wibyariye twabonye ubutaha yagize ikintu cyitwa impano, araza ataramira abakunzi ba cano Abimana Bera. Hanyuma watubwira uyu mwana ni uwawe, ni wowe wamwibyariye, bimeze bite? Ni uwawe, ni wowe wamwibyariye. Bakwita nde ubundi? Banyita Umurisa. Umurisa niryo zina ryonyine se bakwise? Aha, Umurisa. Hanyuma rero uyu mwana wawe ni ubwa mbere aciye kuri YouTube channel cyangwa se asanzwe acaho? Izi mpano afite usanzwe uzimuziho? Nahagararane nawe hariya atubwire. Mwese ni ubwa kabiri aciyeho. Aha, hanyuma se muba mwamuhaye uburenganzira? Niko muba mwamuhaye uburenganzira uyu mwana? Ndi kubona rwose hano ni mu rugo rusekeje cyane rwose. Hanyuma rero ngaho suhuza abakunzi ba cano Abimana Bera, hanyuma ugire n'icyo ubamenyesha. Icyo mbamenyesha ni uko amakuru yanyu mbaye mbashimiye. Uri kuvuga bukeya. Mwiriwe. Amakuru yanyu, narabakunze. Wakunze cano Abimana Bera? Yego. Wari usanzwe uyumva se, wari usanzwe uyireba? Nari nsanzwe nyireba. Ehe, hanyuma ni ikihe kiganiro cya cano Abimana Bera cyaba cyaragufashije, cyangwa se ijambo ry'Imana ryaba ryaragufashije? Ni ijambo ry'Imana. Ubwo urasabwa rero, ubwo birasabwa, urasabwa kujya wumva cano Abimana Bera cyangwa se Denezevari, kugira ngo ubutaha tuzakubaze icyo wakuyemo, sibyo? Hanyuma rero aha se ko ndi kubona mu gituye aha hantu, bimeze gute? Sima bihagaze bite, cyangwa se bimeze gute? Mbega ibya muri uru rugo ndi kubona nahageze ndahabona abakunzi ba cano Abimana Bera, namwe muri ko murahareba, aho uyu mubyeyi ndetse n'umukobwa we n'umutware batuye. Hanyuma rero inkunga yawe irakenewe, yaba ari agasima, yaba ari amafaranga yo mu mufuka, inkunga yawe irakenewe mu by'ukuri kugira ngo uyu abashe kuba yazamuka agatera imbere. Ndetse kandi ni ubwa mbere mbonye inzu yo muri Kigali itarubakwa ngo yuzure, ariko kandi aho Imana igejeje tubaye tuyishimiye. Hanyuma mama wacu, twariho tuvuga tutese ugira nimero de telefone kama nk'umuntu uba wohereje umuhanzi wawe, wo n'umuhanzi niko bigenda biza. Hanyuma ugira nimero za telefone byibuze ngo ubwire abakunzi ba cano Abimana Bera? Banza biyifite. Yibabwire rero, hari abantu benshi bagiye bagira amatsiko, baravuga bati: "Ese uyu mwana tumukeneye twamubona gute? Ese tumubonye tumukeneye twamuvugisha gute? Cyangwa se nimero y'ababyeyi be ni iyihe?" Ubwo rero niyo mpamvu uyu munsi twamubwiye tuti uratanga nimero byanga bikunda. Tugize amahirwe rero dusanga nawe uri mu rugo, nta kibazo. 07. Zamura ijwi. 0734745787. Uko yivuze wihutara, nawe ujya uvuga imibare ibiri. 07. 07. 34. 34. 74. 74. 57. 57. 87. 87. Hanyuma se urasenga? Ndasenga. Usengera mu baki? Mu barokore. Mu barokore. Hanyuma uyu munsi ko utagiyeyo? Uyu munsi nabyutse narwaye umutwe w'igihande kimwe. Usanzwe usenga? Nsanzwe nsenga. Warabatijwe se mu mazi menshi? Yego. Ubu uri umupanekote wuzuye? Hanyuma se uyu mukobwa wawe we yarabatijwe? Arimo ari kubyiga. Arimo arigira kubatizwa. Umuririmbyi. Ni umuririmbyi. Okay, hanyuma rero ubwo nawe ndi kubona asa n'uzunguza akaboko, ngaho natubwire, ntabwo urabatizwa? Yego. Ehe, ariko ufite imyaka ingahe? 12. 12. 12 se sinumva wemerewe kugenda ukabatizwa mu mazi menshi? Eha, hanyuma se korari byibuze nturanayijyamo yo? Kandi ndirimba. Uraririmba, okay. Imana iguha umugisha. Hanyuma hari ijambo ry'Imana, mama wacu, hari ijambo ry'Imana ubona watubwira ryagiye rigukora ku mutima ukadufasha cyangwa ukaritubwira, cyangwa hari igitangaza cy'Imana ubona Imana yagukoreye ku buryo uvuga uti: "Kabisa nanjye ngiye guhamiriza abantu ku bw'imirimo n'ibitangaza Imana yankoreye"? Kuko iyi channel irebwa n'50,000, ubwo ni ukuvuga ngo abo bose bazakumva. Ni agakorasi. Ni korasi, ngaho yitubwire twumve. Imana itureberaho, Imana itureberaho tutareba. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Uwo muririmbyi wawe ko atagufasha se? Imana iturebera aho, Imana iturebera aho Tutarebera. Oh, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba we. Oh, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Ye, Imana iturebe. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana we. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana we. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana we. Umugongo w'Imana. Ye, turi ku mugongo w'Imana we. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana. Umugongo w'Imana. Yego, turi ku mugongo w'Imana we. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana. Umugongo w'Imana. Turi ku mugongo w'Imana we. Imana iguha umugisha rero mwinshi cyane. Natangaye cyane, nagiye mbona abana b'ahangaha bakunda gusetsanya, bagenda bakina bakirana, niko bisanzwe ariko. Niko bisanzwe. Urugo rwiza rwose umuntu aruhabwa n'Imana. Hanyuma se umutware ari hehe se? Twari yagiye ku kazi. Yagiye ku kazi, aha. Hanyuma rero nawe ukavuga uti: "Reka sigare nteka mutunganyiriza icyo ari byo saa sita." Imana y'amahoro rero iguha umugisha. Hari n'ijambo ry'Imana ryaba ryaragufashije se kuva watangiye gukizwa ryari? Natangiye gukizwa kera nyine, nkiri umukobwa. Okay, hanyuma ubona agakiza ku buntu. Okay, hanyuma se waje gutura hano ute? Imana yajyaga imbwira ngo izampa inzu mu mujyi wa Kigali, narakodeshaga. Aha, ubwo buhamya nibwo shaka, aha. Abavandimwe nyine, papa umbyara arambwira ati: "Reka nguhe agasambu nawe wubake." Ni isambu si agasambu? Isambu. Nibaza aho bizaturuka, ariko kubera Imana. Yabimbwiye, yarabikoze. Ubu hano ntabwo ukodesha? Reka, ndatuye. Yapu. Nubwo ubona Duhereze Imana icyubahiro rwose. Ngo iki, nubwo mbona iki? Nubwo ubona nyine bitaraza. Itaruzura neza. Itaruzura, ariko birimo kuza. Ah, ni iyihe nkunga wasaba abakunzi ba channel Abimana Bera cyangwa se Denezevari? Umuriro, kuyikora neza, urabona ko ari inzu y'ibyondo nyine. Bigenda biza buke bukeya. Reka twongere tuyirebe neza turebe, ariko bigenda biza buke bukeya, kuko umuntu wasenze Imana ntacyo akena, cyane yuko iyo wiyeguriye Imana ntacyo akena. So nshuti bakunzi ba channel Abimana Bera rero, nk'uko muri kubibona, uriya muryango nk'uko muwureba, murabona ko nta rugi ruwuriho, kandi inkunga yanyu irakenewe. Uriya wundi nawo muri kubona ko ni ukwiyeranja mu buzima, ni ukwiyeranja, ariko gusa nimero ze yazitanze. Hari icyo umufasha, hari icyo ushaka kumukorera, wahamagara kuri 07 kangahe? 0734745787. Ya, nk'uko muri kubibona rero, yituriye ku ishyamba, ariko kandi ntacyo amutwaye. Aragira ati: "Imana yari yaranyemereye iki? Yari yaranyemereye inzu mu mujyi wa Kigali, none ubu yagize ite? Yarayimpaye." Rero Imana y'amahoro imuhe umugisha mwinshi cyane. Reka rero uwo mukobwa wawe dusoze adusengera, cyangwa nawe udusengere, usengere abakunzi ba channel Abimana Bera, hanyuma noneho tugire gute? Dusoze. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, turagushimye kubw'ineza yawe no kubw'impuhwe zawe. Ukomeze ukore ibitangaza n'imirimo yawe wiyerekanisha. None dore tumaze gukora ikiganiro, wabanye natwe, turinda imigambi mibi ya Satani. Mu izina rya Yesu. Ukomeze ubane natwe, uturinde ibyago n'amakuba, ukomeze ubane natwe. Ejo tuzajya kwiga, uzabane natwe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu, amen. Amen. Ahajya ubu wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Mu wa gatanu, primaire, secondaire? Primaire. Okay, Imana iguhe umugisha kandi iguhe ubwenge. So mwakoze cyane rero, Imana y'amahoro ibaha imigisha. Nshuti bakunzi ba channel Denezevari TV, wibuke gukanda subscribe kuri channel Abimana Bera, hanyuma kandi ikindi cya kabiri wibuke no gusharinga no gutanga igitekerezo ndetse no muri comment. Hanyuma inkunga yawe irakenewe kuri ya nimero ya wa mubyeyi. Hanyuma kandi murakoze cyane, Imana y'amahoro ibaha umugisha, Yesu abaha imigisha. Amina. Amen.